Abayo TV buri nzira byari bikomeye ntabwo njya muri detaye mvuga ukuntu bari batujwe n'abanyegiputa mvuga umurindi mvuga amagare mvuga amafarashi yarabari inyuma barebye inyuma abona birakomeye buryo ni umoso naho guhungira imbere hari ikibazo gikomeye cyane cyitwa inyanja badashobora kwambukisha amato ko ntayo bafite kandi ni benshi ntabwo bayambukisha ibirenge ariko Yesu nashimwe cyane nshuti bene data nkunda kandi nkumbuye wasuhuza ni mwene so muri Kristo Yesu mwarimu urubabaza Eugene guturuka paruwasi ya Kimihurura umudugudu wa Rwintare ndabakumbuye kwaciye iminsi tutabonana tutavugana nshimiye abayobozi bampoye umwanya wo kugira ngo twongere tuganire dusangire ijambo ry'Imana bitewe n'igihe kitari kirekire tuba dufite mu nyemerere dusangirire hamwe ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya Yobu gice cya 42 turasoma amagambo magufi ya no murongo wa mbere n'uwa kabiri hari ijambo rivuga ngo nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose amina sunashimwe ashaka ko tuvuganira ijambo rivuga ngo nzi yuko ushobora byose iyo ni a be kavuga ngo kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose mana twizeye bene data ishoboye byose mana twakurikiye bene data nta kinanira imana turi inyuma imana dufite nk'ibyiringiro irabasha irashoboye iby'amafaranga tabasha gukora imana yacu yabikora ibyananiye isi bikananira abanyabwenge bakaba babuze icyo bakora bakaba babuze igisubizo cy'isi ya none Mana twizeye irabishoboye iby'imiryango yagerageza kugufasha no kugukemurira ngo ibikore bikayinanira Imana dukurikiye Imana dusenga yabikora iby'abanyabwenge bize bakaminuza bakiga mu bihugu byabo no hanze yabyo bakagira ubwenge buhanitse n'impamya bumenyi n'impamya bushobozi z'ibirenga ariko ibyo badafitiye igisubizo ibyo batabasha ibyo batashobora ibyo batakemura byo batabonera inyishyu n'igisubizo Imana twizeye haleluya ishoboye byose aya namwe mu magambo ya nyuma Yobu yavuze aravuga ati Imana ishoboye byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yayo yaramaze kubona ibyo yanyuzemo ibigeragezo bikomeye bibabaza umubiri ibigeragezo byashakaga ubugingo ibigeragezo byatewe n'uburwayi ibigeragezo byakoze ku mugore wakamwihakana ibigeragezo byatumye inshuti zimuvaho ibigeragezo byatumye abana bapfira icyarimwe utunzi bukorwaho ubworozi bukorwaho akorwaho wese kugera ubwo umukungu wo mu gice wo mu karere waruzwi agera ubwo yicara mu iva akajya yishimisha urujyo Imana idufashe n'ibigeragezo ndenga kamere ariko nyuma Imana imwunamuye imukoreye ibikomeye yongeye kumusetsa yongeye kumwomora inguma n'ibikomere avuga amagambo meza aravuga ngo ushoboye byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose bene data kubgagahe gato ntabwo nabasha kwinjira neza muri iri jambo ariko munyemerere ndinyuremo ndicagagure Imana niduha uburyo mukazantumira tuzarivugana tubona nyamaso ku maso arimo ku cyumweru mfate nk'isa imwe cyangwa amasaha abiri yewe nibikunda muzampe na 3-8 ariko ijambo ndivi muzi ndivuge ryose kamvuga ibintu bigera kuri bine nihuse muri iminota mike yadufite icya mbere kigaragaza uburyo Imana ishoboye ni igihe Imana itanga urubyaro mu gihe abaganga n'ibihamya n'ibimenyetso byagaragaje yuko bitagishobotse byagaragaje yuko abantu bitakunda urugero ni itangiriro ibice 12 ubwo Imana yahamagaraga Aburahamu imuhamagara ari incike imuhamagara nta rubyaro imuhamagara byaranze kandi ivugana nawe iramubwira ati nzakororotsa kuri wowe nzagukomoraho ryango munini anishimwe Imana ihabwa icyubahiro ariko icyo nenda kuvuga ni iki nuko afite imyaka 75 jambo ratubwira ngo Sara ntirakijya mu mihango y'abagore Sara yarafite ibimenyetso byerekana ko atabyara bitashoboka bivuze iki ni igihe abantu bamaze gushingira ku bimenyetso bamaje gushingira ku bigaragara bakavuga ibintu byakunda ibintu byashoboka bakoresheje impamya bumenyi bakoresheje ubwenge bakoresheje experience bakoresheje ibyo banyuzemo bagahamya bakavuga ati ntibyakunda ariko reka nkubwire ngaho ngaho Imana yacu bigifite uburyo ibikibasha kubishobora
ntabwo nditindaho igihe n'igito kandi mfite agahe gato cyane amasaha yacu ntabwo atwemerera reka nkubwire ngo imana yaje kumugaruka hasigaye umwaka umwe ngo abyare ubwo yaragize imyaka 99 aburahamu imugarukaho iramubwira ngo umwaka utaha nk'iki gihe Sara umugore wazabakikiye umwana w'umuhungu ibyo byaramutangaje nta hantu bibiri ivuga ko yagize cyarenzaho ariko Sara mu gikaraho yarari mu mirimo ye ngaraseka shyira igipfunsi ku muntu waraseka marayika aramubaza ngo niki kigusekeje aravuga ngo ntabwo nsetse ariko Imana irabimuhamiriza aravuga ati umwaka utaha nk'iki gihe haleluya Imana ita umwaka utaha uzabukikiye umwana w'umuhungu twihuse mu magambo rero byarabaye abona umwana w'umuzabukuru Imana ishimwe Mana twizeye ishobora bingahe ishoboye byose niba arunteze amatwi atarabona urubyaro akaba yaranabwiwe ngo ntibizakunda ntibizashoboka reka nkubwire ngo Imana yacira cyabishoboye ongera uyizere ongera ugirire icyizere ongera uyigarurire umutima ongera uyishikameho ongera uyigarurire icyizere byiringo byawe byongere byubakike Imana ishobora gutanga urubyaro mu gihe abaganga bavuze ko bidashoboka ikabiri n'igihe Imana yaciye inzira mu nyanja nta banyabwenge nta buhanga nta mbaraga nta bashakashatsi bakora ibyo nta bakomeye n'Imana yari ikuye ubwoko bwayo mu Egiputa ibukuje y'imbaraga nini cyane baraza bageze ku nyanja babura inzira byari bikomeye ntabwo njya muri detaye mvuga ukuntu bari batuzwe n'abanyegiputa mvuga umurindi mvuga amagare mvuga amafarashi yarabari inyuma barebye inyuma babona birakomeye buryo ni umoso naho guhungira imbere hari ikibazo gikomeye cyane cyitwa inyanja badashobora kwambukisha amato ko ntayo bafite kandi ni benshi ntabwo bayambukisha ibirenge ariko bahamagaye Imana Mose arambika inkoni ku hejuru y'amazi amazi igabanyamo kabiri baratambuka benedata Imana twize ishobora byose anashaka kubwira ijambo rivuga ngo ishobora byose ica inzira aho zitari mu gihe ubona bikomeye mu gihe ubona wageze ku munota wa nyuma mu gihe ubona bitagishobotse mu gihe ibyiringiro byawe byageze hasi mu gihe ubona inzira zose zifunze inshuti n'imiryango baguteye umugongo abo wiringiye bose bahindutse ubutunzi bwaguhindutse abavandimwe babwete ntacyo twagufasha inshuti zaguhakaniye telefone zabakomeye zitakiri gucamo byose byanze reka nkubwire ngo Imana ifite inzira Imana fite uburyo Imana twizeye ishobora bingahe ishobora byose uri kureba ukabona akazi kararangiye uri kureba ukabona aho wakuraga biranze ariko Imana iracyafite ubundi buryo Imana ishimwe Imana ihabwa icyubahiro iyaciye inzira mu nyanja abisirayeli bakambuka nawe yagucira inzira ugatambuka iyaciye inzira abisirayeli bagatambuka yagukingura imiryango ubona ikinze iyaciye inzira mu nyanja abisirayeli bagatambuka nawe yabihindura ibyoroshye ibyona bikomeye gatatu nimo ndihuta nkuko twabivuze No butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana icya 11 uburyo Yesu yazuye Yohana w'i Betania reka mbabwire byari bikomeye byari bigoye abayuda bamushagaho ibihamya bamushagaho ibimenyetso horaga bamugenza Yesu navuga ati nzabemeza bamutuma ngo ukunda ararwaye koko yararwaye arembye ararwara araremba ariko Yesu arabyirengagiza kuko yarazi icyari bukore reka mbibutse yuko yageze ubwo apfa Yesu arabimenya barashyingura Yesu ntiyahaboneka ariko nyuma y'iminsi kugira ngo abemeze bemere abwira abigisho ngo tugende babanza kumukumira ngo ati databuja ibuka yuko amambere wari ugiye kuhatererwa amabuye aravuga ngo umuntu ugenda ninjoro ni usitara ugenda ku manywa ntabwo asitara nimuze tugende tujye gukangura inshuti yacu bagira ngo ni ibitotsi bisanzwe Yesu arabajyana bagezayo ndasiganwa n'iminota bagezeyo bashiki ba Lazaro bari mu majune barimo barira bitera imikungugu barira bavuga bati ubuzima bw'ejo tuzabufashwa nande ese bizagenda bite yo abayuda baje kufata mu mugongo ndabwira ati nimwihangane nimuhumure niko bigenda ariko Imana irahari barababwira amagambo yo kubakomeza abandi barimo barira bumvishe ngo Yesu araje umwe muri barirukanka aragenda mwikubita imbere arambwira ati uza kuburi hano musaza wacu ntabwo aba yarapfuye Yesu amubwira amagambo y'ibyiringiro ariko amatwi afite ibibazo amatwi afite ibigeragezo ntabwo abasha kumva Yesu yaramubwiye ati ninjye kuzuka n'ubugingo umuntu unyizera naho yaba yarapfuye azongera abeho umuntu unyizera naho yagira ku munota wa nyuma biba bigishoboka umuntu unyizera naho yaba
yapfuye azongera abeho. Bivuze ngo iki? Biravuze ngo naho business wabona yamanutse yageze hasi, ariko umuntu ugifite kwizera Kristo biba bigishoboka. Umuntu nyizera naho yaba yarapfuye azongera abeho. Baramubwira ati turabizi kazazuka, arabwira ati ntabwo ari kera, ni mukanya. Ese mwamushyize hehe? Babanza gutinya, baramubwira ati haranuka. Aravuga ati nimuhanyereke, barahamugeza. Arababwira ati nimukureho igitare. Oh, bakureho igitare. Yesu abanyujijemo amaso abona ukuntu ibyiringiro byatakaye. Ijambo ratubwira ngo Yesu ararira. Yesu ararira, arangije arababwira, avuga isengesho rigufiya. Aravuga ati oh data, nsanzwe nzi kunyumva iteka, imbikoreye ku bw'ababangose. Arangurura ijwi ahamagara Lazaro. Lazaro Betaniya arasohoka. Reka nkubwire ngo Imana twizeye ishoboye bingahe, Imana twizeye ishoboye byose. Reka ngaruke nkubwire icya kane kandi dusatira umusozo. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Ibyo byapfuye Imana yabizura, kuko na Lazaro yarazutse. Imana ibahe umugisha. Ndaje dukomeze icya kane, hanyuma tunasoro dusenga Imana. Yesu nashi. Reka turebe icya kane aricyo tunasorezaho dusenga Imana. Yesu yakijije umugore wari umaze imyaka 12 arwaye. Haleluya. Mana yacu irashoboye. Mana yacu irashoboye, Mana yacu irashoboye, Mana yacu irashoboye, Imana irashoboye. Mbisubiremo. Uyu mugore bibiri iravuga ngo yari yaragerageje kwivuza uburwayi bwamufashe bwo kuva abumarana imyaka 12. Aragerageza ku muganga. Ejo abajyanama bakamubwira ati hari umuspesiyaliste waje, nyaruka arebe yuko aricyo yagufasha. Akagenda yagerayo bakamuvura bikananirana. Ejo hakwa dukundi nahakajyayo bakamubwira ati wabonetse, noneho ari guca menshi akagurisha amatungo. Akavuga ati ubuzima nibwo bwa mbere, reka ngurisha utwo ntunze nivuze ibintu nibishakwa. Bibiri atubwira ngo ibintu byose byari maze kumushiraho, ari mu kato atakibasha kujya abantu bari. Mani dufashe. Ariko hari hasigaye amahirwe ya nyuma. Aza guhura na Yesu. Yesu nawe aho yabagari habaga hari abantu benshi kandi babyigana. Uyu mugore aribwira mu mutima, aganiriza umutima we, arawubwira ati ngiye nkurikije uburwayi maranye igihe, nkurikije ko abantu ntacyo batankoreye bikabananira, abaganga byarabananiye, uwangeza kuri Yesu nta nubwo twavugana amagambo menshi, nkageraho ari gusa nare uburyo mukoraho byonyine. Abyiremamo arabyizera, aravuga ati mukozeho gusa, nzi neza yuko iki gishako, iki kibazo mfite cyarangira. Mushinga arawutegura, aribaza ati se ko mba mu kato nemerewe kugera abandi bari, Yesu nzamugeraho gute? Abyemeranya n'umutima aravuga ati nzabyigana, nzageraho Yesu ari. Turi kuri ijambo, reka nkubwire ngo kubona agakiza, kubona imigisha yo mu gakiza k'Imana, kugeraho Yesu ari ni ukubyigana. Biragusaba kubyigana. Ijambo riratubwira ngo uyu mugore aratambuka agera abantu bari, ariyoberanya, arabyigana, arabyigana, anyura mu bantu, arabyigana, arabyigana, arabasunika kugera ubwo ageza aho Yesu ari. Aca bugufi aravuga ati simukora ku mutwe, simukora mu mugongo, simukora mu bitugu, simukora ku maboko, reka nururuke, sinanamufata ku birenge, reka nkore ku ncunda gusa, ku rudodo rw'umwenda. Aruruka akora ku ncunda z'ikanzu ya Yesu. Yesu afite imbaraga, arazikenyeye, no mu myenda harimo imbaraga. Akoze ku ncunda z'umwenda, biratubwira ngo icyago yari afite cyahoraga kimena buri munsi. Yumva iyo soko, icyo bita isoko ni ikintu kivubura. Soko ihora ivubura, vubura, manywana nijoro, manywana nijoro. Uyu muntu yari afite akaga benedata, nagiye kumva yumva isoko irakamye. Mana ishimwe. Yumva isoko irakamye kubera ko akoze kuri Yesu. Yesu nawe ngabyimenyamo yuko hari ikibaye, ahindukira abantu
arabaza ati ninde unkozeho umva icyo kibazo ninde unkozeho abigishwa bambwiye ati mwigisha ese nuko n'abantu ari benshi rero kuna abantu babyigana nawe urabaza ngo ninde ugukozeho yesu aravuga ati hoya icyo mbaje ndakizi ninde unkozeho kuko numvisha imbaraga imvamo Mwenedata, iri jambo riramfashije, ndafashijwe, kubyigana tugakora kuri Yesu. Imbaraga imuvamo ikatujyamo, ikadukiza. Umugore agira ubwoba aravuga ati birankomeranye. Arisobanura ati ni njyewe, mwigisha, amuha ubuhamya bw'ibibazo bye. Yesu aramubwira ati humura, nawe uri umwana wa Aburahamu. Yo, genda ukize icyago cyawe, nawe uri urubyaro rwa Aburahamu. Ntabwo ndi bukomeze kubwo igihe cyacu kitari kinini. Iri jambo twasomye ngo nzi ko ushobora byose kandi nta kibasha kurogwa imigambi yawe yose. Nimunyemerera nkagira umugisha ku muyobozi wacu azongera nk'umwanya mvuga uburyo nta kibasha kurogwa imigambi y'Imana. Twari ku ijambo rigaragaza uburyo Imana ishobora byose. B iravuga ngo nta kibasha kurogwa imigambi y'Imana. Muyobozi nanyemerera tuzaricutsa, tuzarirakomeza ariko reka ndihinira hangaha. Nzi ko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Tubonye ibintu bigera kuri bine, tubonye uburyo Imana yahaye Aburahamu umwana w'umuhungu ageze mu zabukuru, abaganga, abanyabushobozi barabwiye Aburahamu ngo ntibigishobotse. Tubonye uburyo Imana ica inzira aho zitari, yaciye inzira mu nyanja y'Abisirayeli barambuka. Tubonye uburyo Imana yazuye Lazaro i Betaniya, yari yaramaze iminsi ine apfuye yaraboze. Tubonye uburyo Imana yakijije uyu mugore ikamukiza icyago yaramaranye imyaka 12, abaganga barananiwe, uyu mugore ntacyo atakoze, ubutunzi bwe bwarashize, ariko kuko Imana ishobora byose iramukiza ahinduka muzima. Garo ibitekerezo byawe mwenedata, dufatanye umwanya wo gusenga Imana. Imana ishobora byose kandi ntakibasha kurogoya imigambi yayo yose. Najyangira ijambo rigufashe, ijambo rikubera impamba, ntakinanira. Birashoboka yuko bikugoye, birashoboka yuko akazi gashize, birashoboka yuko ubuzima butameze neza, birashoboka yuko imibereho ikugoye, birashoboka yuko ureba hepfo ukareba ruguru, wareba imbere ukareba inyuma ukabona hose ntibikunda, ariko haracyariho ubundi buryo. Twiringiye Imana ishobora byose. Nyemerera uri kumva ubutumwa bwiza, urambura ikiganza cyawe cy'iburyo hejuru, dufatanye gusenga Imana. Ubishoboye ahaguruke, ahari utabishoboye arambura ikiganza. Kandi nahure bitewe nahure no kurambura ikiganza na bidashoboka, humirize. Niba no guhumiriza bidashoboka, umutima wawe, ibitekerezo byawe ubishyire kuri iri jambo, hanyuma dufatanye gusenga. Reka dusenge Imana. Mana data wa twese wo mu ijuru, turagushimye mu izina rikuru rya Yesu. Rukundo rwawe ni rurerure cyane, rusumbiza uwa rugasumba kwezi n'ikuzimu rugerayo, kuko niko umuremyi yaririmbye. Rwatumye utanga Yesu apfa mu cyimbo cyacu, igihano kiduhesha amahoro cyabonetse kuri we. Twize ijambo ritubwira ngo nzi neza yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Iri jambo mana data wa twese, ntabwo nabasha kuryigisha uko biri, ntabwo nabasha kurisobanura, ntabwo nabasha kuryinjiza mu bitekerezo no mu mitima ya bene data, ariko ndasaba umwuka wera, umufasha waduhaye, umuyobozi w'itorero, kugira ngo ibyo ntavuza bivuge, kugira ngo ibyo ntigisha byigishe, ibyo ntasobanuye abisobanure, ryigishe bene data kandi ribigitsika mutima, ribabera impamba muri ubu butayu mu izina rya Yesu Kristo ribafashe. Abayo TV.